Nejo bundi harundi wavuyeyo nawaza gutya itapfa. Aba ni bamwe mu baturage baganiriye natwe nyuma yo kujyanwa mu kigo kizwi nka Transit Center cya Gikondo kirebererwa n'umujyi wa Kigali ahazwi nko kwa Kabuga, barimo kuvuga ko nyuma yo kujyanwa yo byabagezeho ingaruka. Bamwe banashimangira ko kujyanwa muri iki kigo bahuriye n'ubuzima butari bwiza, ngo dore ko hari n'abashimangira ko bakubitiweyo, bigaragaza ko ngo byabagezeho ingaruka zibakomereye. Ubura kubeshye n'ubuzana ashobora yo kurarageze ariko azumva ngo ntakiri urese mubeshye. Ejo bundi harundi wavuyeyo nawaza gutya itapfa. Kujya kunyara n'ukwiyambaza yakuremye. Banya ibaza umuntu w'umugabo niba abasha kunyara mu myenda yabuze uko abigenda. Ngera amaze y'amezi atatu. Aho ngo n'ubu nago ngenda neza. Ariko buriya mu buzima nta kwa Kabuga n'ahantu habi cyane. Ariko njyashyize nk'ibyumwe nka bibiri mvuyeyo. Ariko n'ubu sinari nagenda. Ngo barankubise. Ariko n'ukurara ku isima. Ubwo nyine ikagenda ikakwivunagurira. Nk'ubu ukuntu ubona angana gutya. Ntabwo ariko nanganaga. Ni mu kindi gihugu. Umva n'inkoni ziberayo gusa. N'igikombe kimwe cy'impungure. Ni konsiye generali kiranka abantu nk'abo ngabo. Ati wowe tugomba wowe banza uryame hasi ngo ukubite izuba. Abakahita bavuga ati abajene ngo muze munengetere uyu nguyu. Ariko baragukubita bya sana. Iyo utamenyereye utazi n'abantu cyangwa mwaranaserereye nko mu gihugu hano ngaha wagera mukamusanga hano ngaha wagera muri gereza waramututse cyangwa mwaranaserereye akagukubita. Usibye ibivugwa n'aba bajyanywe muri kino kigo cya Transit Center cya Gikondo ahazwi nko kwa Kabuga, n'abaturage bamwe bashimangira ko ngo iki kigo hari abajyanyweyo baza bagatakaza ubuzima bitewe n'uko ngo baje bameze nabi cyane, bagasaba ko kino kigo bibaye byiza cyakwegekwaho imiryango cyangwa se hakaba hagenzurwa imikorere yacyo n'uburyo abajyanwayo bitabwaho. Kubita ni ukwicwa nabi gusa. Ni ukutuvuganira nyine natwe ntibakatujyane hari ahantu kuko urumva nyine baraduhohotera. Nawe icyifuzo wahita ukiyumvisha. Uhita wumvisha ko nyine bahafunga. Bahajyana bafite nyine ibyaha wenda ubona bigaragara bakagufungira ukuri. Haba bajya bajyana abantu muri ribu byitwa ko ari muri ribu nyine bakuburanisha. Hariya kwa Kabuga ntabwo ari mu Rwanda, ni mu kindi gihugu. Iki kigo cya Transit Center cyo kwa Kabuga ntabwo aribwo bwa mbere kivuzwe mu itangazamakuru, gusa yaba ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali ndetse na polisi ishinzwe kureberera iki kigo ntabwo bahwemye kugaragaza ko ibivugwa bataba ari ukuri kuri iki kigo, ngo kuko atari gereza ahubwo ari ahanyuzwamo abajya kugororwa by'igihe gito, ndetse bakanashimangira ko imibereho yabo ari nta makemwa. Kuri iyi nshuro kuri iyi nkuru twagerageje kuvugana n'ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali, tunabandikira ubutumwa bugufi kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru bari bataradusubiza. Bisobanuye ko ubwo hazagira urwego yaba polisi cyangwa se umujyi wa Kigali bazagira icyo batangaza kuri iki kibazo, tuzabigarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valensi Papi. N'abaturage batuye mu karere ka Nyarugenge ho mu mujyi wa Kigali, murenge wa Mageragere, mu kagari ka Kankuba, mu mudugudu wa Karukina, bakomeje gutabaza nyuma y'uko umuhanda uri kubakwa werekeza kuri gereza nkuru ya Nyarugenge urimo uraturukamo amazi abasenyera nk'uko babidutangarije. Ejo nko mu masaha y'isaha y'igice cya saa tanu haguye imvura nyinshi cyane, tugiye kubona tubona amazi arimo arahora ari menshi cyane, araza guterera ingo, arangije hari ibyo yangije, abaturage bamwe bahungisha abana babo. Ubwo nibwo twabashije kuba twari uko twakugere ku biranga, kandi iki kibazo kimaze igihe kirekire kuko aya mazi yamaze igihe
imvura yaguye ari kumanywa noneho amazi aruhuka yose araza ahita yuzura muri toilette n'amaje gucuka toilette ya metero 8 n'amatafari yose n'amaje kubumbisha nayo imvita ziyarengeraho byose n'umwo bitawuzo amanuka akaza akatwangirize pfiye ariko nimugoroba muri nimugoroba mu ijoro ryakeye wagiye kubona tubona imvura iraguye amazi yose adasanzwe aramanuka araza atwara ubutaka yangiza amazu ku buryo rwose ntako tutagize ngo tubabwire ati mubanze mugerageze mu yobya y'amazi ye kudusenyera yaraje nyine anyura hagati mu myaka arahita aragenda akubita ku kibambase cy'inzu aratoborajyamo imbere hazamo ikizenga nyine haryamyemo umubyeyi ufite agahinja turamubyutsa avamo arakomeza aragenda ku rundi rugo rwa kabiri ko yego ntihatobotse ariko kuri toilette haje ikibazo amazi ajya muri toilette iruzura aratobora ajya hepfo ku rundi rugo hari harimo udukoko amazi ararengera udukoko turarengerwa nyine bakajya batujandura batushyira ku ruhande batunaga hirya barangije baratwoza nuko udukoko batwimurira ahandi turatitira ajyewe ndo umuturanyi wa bano bantu ejo bamporoshe mu masaha 8 bambwira yuko imvura yabateye hanyuma ndasanza kureba koko mpageze sanga ni ibintu bigaragarira amaso amazi yabangirije yatwaye imyaka yatwaye ubutaka mu buryo bigaragara ko n'umuturanyi inzu isigaye iri mu manegeka bakomeza basaba ko akagombye kubagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya hakihutishwa kuba hakorwa inzira z'ayamazi kugira ngo areke gukomeza kubasenyera ubuyobozi bw'inzego z'ibanze bushize twababwiye ikibazo cyacu bavuga ko bagiye kukigaho bakagitekereza ko bikarangira n'ubundi ntacyo bakimuye imvura ibaye nyinshi ugasanga n'ubundi ikomeje kwangiriza imyaka y'abaturage ndetse n'ingo z'abatuyemo nyine turasaba ubufasha ko bafata ayamazi ntadusenyere okay ikibazo nta kibazo ubuyobozi bufitanye n'abaturage ahubwo muri rusange ngo bo babona bije yo gukora umuyoboro rusange uyobora amazi ngo ntayiraboneka ku buryo babigenzemo gake kugeza ubwo kwangirizwa mu rwego rugaragara okay ni ukuvuga ngo twe turabona amaherezo ari uko inzu zatugwa hejuru tukaba twana ni mugiye kugeza ubwo twatunganyaga inkuru twagerageje kuvugana n'inzego izo arizo zose zirebwa n'iki kibazo n'ibyadushobokera yaba akarere ka Nyarugenge ndetse n'umujyi wa Kigali iyi nkuru tukaba tuzayigaruka ko mu makuru yacu ataha Remi Ngabo Nziza BTN TV mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Mageragere nyine amazina yanjye ni Honest Honest nani cyo mu rugo ndugudo nyine n'agasanzwe ikibazo uko giteye abaturanyi be baje kungeba mu gitondo baramba ngo bavaze iminsi itatu batamubona none ndabaza se mwamukeka ko yaba yaragiye hehe baramba ati akunda kuza kwishingirana cyangwa se abadahari iyo hari akunda gufungura radiyo aryamye none undi musaza undi baturanye arambwira ati ateze ejo bundi kwa gatanu naciyeho ndamusuhuza ari mu nzu aramvugisha numva ariko ameze nk'umuntu urwaye ndavuga ati se yaba yagiye kwa muganga duhamagara nyine aho nyine avuka inamyaga tuvuga ati ntabwo ugeze hafi noneho tuvuga ati ndireba nyine inshuti y'umuryango nyine muri uwo mudugudu wanjye turara n'abaturanyi turangije turumukira mu kirahure tubona ikintu bote mu nzu dufata umugambi wo kumena ikirahure ngo turebe ko ari bo baburimo tukimennye hanyuma rero tubona aryamye hasi niyo muri salo ngaho niho yaguye ya n'amaraso ava yavuye ubwo rero nuko twasanze uwo muntu yapfuye ngo tuzitamo kwica urugi kuko we yagiye mu nzu we ashyiramo urufunguzo muri serire arurekeramo none kurekeramo ngo umukobwa akaba yaraje kwa gatandatu ngo yari yaramuhaye nyine urufunguzo we uwo mukobwa iwa muri Nyagatare ngo nazajya aza agasanga adahari ajya ajya mu nzu yifunguriye n'ubundi urumva serire y'urufunguzo eshatu arukizemo kwa gatandatu aje arushyizemo n'ubundi urufunguzo rwe rwanga gusunirwa ngakase biranga kuko harimo nyine urufunguzo mu imbere ko nawe ntabyo yari azi
ubwo rero hanyuma rero warigendera n'ubundi ngo nta yigeze abyitaho n'ubundi yamweje arebye ubwo rero niko twatumaze rwacu ngo tumaze kumanika rero niko twabonye ko urufunguzo rurimo turukuramo nk'iyo ngo tutatwikinguye ubone ko nese amenyesha nyine ubuyobozi bw'akagari naho nabo bamenyesha ku murenge polisi zahageze ribu yahageze igitifu yahageze yego nako nabo ari umurenge nubwo inzego z'umurenge zahageze zose ubwo twamujyanye ku mutwikirizi.